Turabaramukije abakunzi ba Kwizera Yesu TV. Dushimiye Imana iduhaye umwanya kugira ngo tubane mu kiganiro tuganira ijambo ry'Imana. Kandi ngira ngo by'umwihariko dushimire mushumba mubyeyi Kanyabigega Silas wateguye gahunda kugira ngo imbaga y'abaturage batuye igihugu cy'u Rwanda batuye imigabane itandukanye y'isi bajye babasha gukurikira ibinyura kuri televiziyo yaba ijambo ry'Imana yaba impuguro yaba inyigisho. Imana imuhereze umugisha we n'umufasha n'abana aho baherereye. Turabaramukije kandi turabakunda. Nge tugiye kubana nitwa Singira nkabo Boniface, ni umuvugabutumwa bwiza ndi umukristo mu itorero rya ADEPR Nyarugenge. Ntekereza ko hakwiye televiziyo ndetse n'izindi zitandukanye nkunda kubana n'abantu kandi nezezwa cyane na comment zanyu zigaragaza ko ibiganiro tubagezaho mubikurikira kandi mubikunda. Nta minsi myinshi ishize tuvuye hano turi kuganira ku ijambo ryitwa gushima Imana, tureba impamvu zituma abantu badashima. Twasanze ziriho kandi dusanga ubukene bwinshi dufite tubuterwa no kudashima. Iyo udashima ntiwongerwa, ushima ni uhabwa. Twarebye ushimwa, tureba ushima, tureba impamvu zituma dushima. Nicyo kiganiro duherutsemo ahangaha. So ndagira ngo munyemerere turi buze guhinduraho gatoya uyu munsi. Numvise nifuza ko tuganira ku muryango. Twateguye ikiganiro kijyanye n'umuryango, urugo rw'abashakanye, ibiruranga. Ni ikiganiro kizagirwa n'ibice bigera kuri bitanu. Uyu munsi turavuga igice kimwe, Imana iducira inzira, tuzavuga ikindi gice kugera parite eshanu zose twateguye zirangiye. Mu ncamake rero tuzaganira ku bimenyetso icumi bisenya ingo. Tuzavuga ku bintu icumi bishobora gutuma ingo zisenyuka. Nugira umugisha wo gukurikira ibice byose uko bikurikirana, uzareba n'uburyo wabyirinda kugira ngo urugo rwawe rubeho. Cyo ni igice cya mbere tuzaganira. Igice cya kabiri tuzavuga ibintu icumi urugo rutazaramba birugaragaza. Hari ibintu icumi bigaragaza urugo rutazaramba, urugo rutazabaho, urugo rutazarama, rugira ibimenyetso. Tuzabivuga ni icumi, nabyo tuzabivuga mu kindi gice kizakurikira. Igice cya kane ni amagambo icumi abashakanye bagomba guhora babwirana. Iyo umuntu ashakana n'umuntu agaheruka yamubwiye akimurambagiza bikarangirira aho ngaho. Ariko burya abantu babana hari amagambo bagomba kubwirana mu rugo rwabo, nayo tuzavuga icumi. Igice cya kane tuzavuga ibintu icumi urugo rw'abashakanye rushingiraho. Urugo rw'abashakanye hari ibintu icumi rushingiraho. Muri iki kiganiro turaza kuvuga hejuru y'ibintu bitanu bivomerera urukundo rw'abashakanye. Hari ibirungo, hari ibintu kugira ngo urugo rubeho, hari ibintu bitanu bishobora no kurenga bitewe n'uwateguye, bishobora no kurenga. Ariko mu iki kiganiro turaza kuvuga ibintu bitanu bishobora gufasha cyangwa kuvomerera urukundo rw'abashakanye. Ndagira ngo munyemerere twifashishe ijambo ry'Imana. Turasoma mu gitabo cya Yosuwa, turasoma Yosuwa igice cya nyuma cya 24. Yosuwa igice cya 24 turasoma umurongo wa 15 wonyine. Yosuwa 24 turasoma n'umurongo wa 15. Bibiliya iravuze ngo kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi, nimwitoranyirize uwo muzakorera. Niba ari Imana za basogokuruza bakoreraga hakurya ya rwa ruzi, cyangwa Imana z'Abamoni bene iki gihugu murimo, ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Nashatse cyane gutinda kwaka gapuwe ka nyuma kavuga ngo ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Tugiye rero kuganira ku rugo, ku muryango, ku bashakanye. Mvuze ko tuzakoresha ibice bitanu. Uyu munsi tuhahera kuri pati imwe igice cya mbere, aho turaza kuvuga amagambo atanu, ibintu bitanu bivomerera urukundo rw'abashakanye. Niba warashakanye n'umuntu mukaba mubana, menya ko bitarangiye. Kugira ngo urwo rugo rubeho, kugira ngo uwo muryango urame, kugira ngo ya myaka mujya muvuga ngo nta myaka ijana izabeho cyangwa inarenge, hari ibisabwa, hari ibyangombwa
wipfa kurekera ngo wumve ngo byararangiye, nagiye mu murenge, nagiye mu rusengero, namuguriye imodoka, namwubakiye inzu, namubyaje abana, ntago byarangiye. Oya, hari ibirungo. Kugira ngo ibiryo biryohe, hari ibirungo. Kugira ngo urugo rubeho, hari ibirungo. Muri make rero, mw'ikice cya mbere, turaza kuvuga amagambo atanu ashobora gufasha urugo, umuryango, kugira ngo ubeho. Ikintu cya mbere gikoreshwa mu rugo rw'abashakanye cyangwa ikirungo cya mbere ni ikintu bita ibiganiro, kuganira. Iki kintu shobora kuza kutagitindaho cyane, ariko nanone shaka kuza kugisobanuraho. Ndagira ngo mbatangarize ko urugo rwose rushingiye ku biganiro by'abantu babiri, umugore n'umugabo. Murasabwa kwicara mukaganira. Iyo cyose utaganira n'uwo mubana, ntiwibwire ko hari ibirungo biri mu urwo rugo, ntiwibwire ko urwo rugo ruzakomera. Usanga umuntu yikoze cyumweru kigashira, nta nama ibaye mu rugo, nta biganiro bibaye mu rugo. Utekereza ko abo mubyara bazabaho bate? Imishinga yanyu izatera imbere ite? Umurimo w'Imana muzawukora mute? Harasabwa gufata umwanya, wowe mugabo, wowe mugore, ugategura ibiganiro, mukicara mukaganira, mukagira topic mu rugo rwanyu. Nuko atari ibikunda bajya bavuga ngo hari abantu b'abahanga b'abanyabwenge bakunda kutubwira ngo twigiraho, ngo bagira umurongo ngenderwaho w'umwaka. Kavuga mu kwezi kwa mbere nzakora ibi, mu kwezi kwa kabiri nzakora ibi, mu kwezi kwa gatatu nzakora ibi. Umwaka wose ugashira umuntu arateguye ibyo azakora. Ariko tuba mu buzima budasoma, tuba mu buzima budategura, tuba mu buzima butaganira. Igihe cyose rero utabona uyu mwanya w'ibiganiro mu rugo, uru rugo ntago rwubakika. Nkunda kubwira abantu iyo ndi kuganira n'abashakanye, hari igihe kimwe usanga umuntu agira amagambo menshi mu gihe cyo kurambagiza. Yamara kurambagiza amagambo agashira. Kenshi si twese, ariko hari bamwe barambagiriza mu kinyoma, akubakira urugo mu kinyoma, akabyarira mu kinyoma, agacururiza mu kinyoma, akubakira mu kinyoma. Ndagira ngo utangarize ko igihe cyose urugo rwawe rwubakiye mu isisiteme ntago ruramba, ntago rubaho. Urasabwa rero kubikosora. Kubikosora bikosorwa n'iki? Bikosorwa n'amagambo. Abantu bagiye bajya kurambagiza kera, nkibyiruka kera hanjye, ugasaba umuntu atwaye nk'imfunguzo 30 cyangwa 40 zinzatagira, wagende yemeza wagiye gutereta ko yazikubise ku mukandara ukuntu bigenda. Hari n'abajya gutereta bagatira amatelefone, hari n'abikora ubu ngubu bagatira amamodoka. Ya wa mugani w'Ikinyarwanda imwe ntanemera ngo gasore ngo kate ngo kati iba kati yemeye ngo ni karongora inkumi. Ndagira ngo utangarize ko urugo rwawe wowe nkurikiye rukeneye ibiganiro. Mwabiganira mu Gifaransa, mwabiganira mu Cyongereza, mwabiganira mu Giswahili, mwabiganira mu rurimi mwumva, ariko ndagutangariza ko hakenewe ibiganiro. Utekereza ko uyu mugabo Yosuwa abwira Abisirayeli, akabwira ngo bagiye kwambuka, ariko nibabanze bahitemo Imana bazakorera, ariko akora akantu keza nakunze. Abateoloji baravuga ngo kariya akantu yakoze ngo kameze nk'akantu ko kwikunda nyine, ngo yumvaga ko ngo ari we n'inzu ye ngo bazakorera Uwiteka kumva abandi batajyamo. Ariko mbere y'uko abandi baza, wowe ugomba kubanza wowe n'inzu yawe ukamenya ko Uwiteka bemera, Uwiteka bazi. Pwe ya mbere rero mu birungo bishobora gutuma urugo rwawe rubaho, bishobora gutuma urugo rwawe rukomera, harimo iki kintu cyitwa ibiganiro. Kandi ibiganiro birakenewe mu muryango, mu rugo rwawe, wowe ubwawe n'umugore wawe. Mugore n'umugubona umugabo atavuga, tegura topic, ugira ibyo utegura muri buze kuganira. Mugabo n'umugore wawe atavuga, tegura topic, mubona ibyo muza kuganira. Hari ibitabo byinshi byanditse mu ndimi zitandukanye. Kuki mutagura igitabo cy'umuryango ngo mujye mufata topic muri buze kuganiraho? Imana irimo iragenda ihagurutsa abakozi b'Imana batandukanye kandi bafite umwuka w'Imana. Buriya ntabapfira gushira, haracyari abantu Imana yakoresha bigakunda, ariko barabura amaboko abashyigikira kugira ngo ibyo bategura bigerweho. Twakanditse ibitabo mukabisoma, ariko imbaraga ziracyari nke, turabona ubushobozi. Nk'iyi topic yitwa ibiganiro by'abashakanye mu rugo yari ikwiye kugira ibitabo. Umuntu uri mu rugo iyo ajya kuganira n'uwo bashakanye, ahera he? Avuga iki? Bigenda bite? Iyo ni poe ya mbere rero tugomba guhereza agaciro mu muryango w'umugore n'umugabo. Poe ya kabiri ni imirimo, gukora. Urugo rwose rudakora, urugo rwose rutagira umwanya wo gukora,
uru rukundo rudashingiye ku mirimo nanone bari ikibazo gikomeye. Ndabashishikariza gukora kandi gukora, ntutekereze ko abantu bose tuzakora mu biro. Oya, ntabwo abantu bose tuzakora mu biro. Niyo mpamvu umwanditsi yavuze ngo bamwe yabahamagariye kuba abahanuzi, abandi abashumba, abandi bavugabutumwa, abandi abacuruzi, abandi abanyonzi, abandi abamotari, abandi abataximen. Imirimo ni myinshi. Nta mpamvu rero yo kuvuga ngo ube mu rugo utagira icyo ukora. Mukure amaboko mu mifuka, babyeyi, bagabo, mukore. Hari abantu bigize abasonga rero akumva atakora. Mubivomerera urukundo rw'abashakanye, harimo gukora. Icyo wakora icyo ari cyo cyose, uko cyaba kingana kose, ntekereza ndashidikanya ko Imana yagihereza umugisha. Kuko Biblia ubwayo ivuga ko Imana izahira, izaha umugisha imirimo y'amaboko yacu. None ukora iki? Uru rukundo rw'abashakanye niba ruvomerwa n'imirimo, ni icyo ukora? Hari igihe usanga abantu babana, aho ugasanga umuntu wese ameze nka nyamwigendaho. Ntawamesera undi kambyite ntyo, ntawaterera undi pasi, ntawahanagura undi nkweto. Hari naho nageze nsanga bapfa supaneti kuyimanura ku buriri, ugasanga ni ikibazo cyangwa gitwa gukorerana mu rugo uwo mubana mu bintu bivomerera urukundo. Ni ukugira ibyo umukorera nawe akagira ibyo agukorera. Gukorerana, gufashanya. Ukajya mu gikoni uri umugabo ugateka, hari abo bigora guteka wenda bitewe n'ubuzima bagiye babamo. Bambwiye umuntu wagiye i Burayi, yagiye yabonye buruse yo kujya kwiga, ageze yasanga nta mukozi agomba kubona, agomba kujya yitekera, ariko mu rugo akaba atarigeze abikora. Yaryaga gusa ibyo umugore yatetse n'ibyo umukozi yatetse, none yasanga stoke bayimukoreye magaze igikoni. Ubwo bati genda ujye mu gikoni uteke ibirayi, ibintu byose baramuhereza. Mu buzima busanzwe rero akaba yarakundaga ifiriti, arangije acana gaze. Amaze gucana gaze yabonaga uko babigenza, afata amavuta azuka mu isafuriya tereka kuri gaze. Amaze guharura ibirayi ngo kugira ngo amenye ko amavuta yahiye, ashyiramo urutoki rurashya. Kubera iki? Ntabwo yageze mu buzima bwo gukora. Ariko mu bintu bivomerera urukundo harimo gukora mu rugo, ugakora. Uri umugabo, kuki utamesera umugore? Uri umugore, kuki utaterera umugabo ipasi? Ugasanga mu rugo umuntu wese ni nyamwigendaho. Rero murasabwa gukora. Nibyo bita care, gutanga care. Kita ku mufasha wawe, mufasha kita ku mutware, ukareba ibintu bitameze neza. Rimwe na rimwe hari ujya kubona ukabona umugabo asohotse mu rugo ntiyasokoje, agira umugore. Ukabona umugore asutse mu rugo yambaye nabi, agira umugabo. Mu bintu bita kwitanaho rero ni kimwe mu bintu byubaka umuryango. Niba uri umugabo ukaba utazi kwita ku mugore wawe, ukaba uri umugore ukaba utazi kwita ku mugabo wawe, harimo akabazo gakomeye cyane. Abo twabanye ku mugoroba aho nari ndi mu ijambo ry'Imana, nababwiye ngo buriya kwita ku muntu mwashakanye ni kimwe mu bintu bigira imbaraga. Kubera ko hari ikintu bajya bita ukuri, ikintu bita ukuri, bavuga ngo uriya muntu agira ukuri, avugisha ukuri. Ndagira ngo utangarize ko mu buzima bwawe nta muntu uzabona uzakubwiza ukuri nk'umugore wawe. Ukuri kwa mbere ku bashakanye ni ukuri k'umugabo n'umugore mu rugo. Umugore wawe niwe wa mbere uzakubwiza ukuri. Niyo mpamvu njyewe kenshi iyo njya mu ivugabutumwa, kenshi hari ubwo nsaba madamu wiwanjye akamperekeza mu ivugabutumwa. Kubera iki? Iyo tuvuyeyo niwe wenyine ushobora kumbwiza ukuri, kambwira ati butware wanjye ibintu wavuze wateshaguzwe, biriya bintu wavuze siko babivuga, ariko nta wundi wabimbwira. Niyo mpamvu rero ikintu cyitwa kwitanaho ni kimwe mu bintu byubaka umuryango ugakomera. Mugabo nkurikiye, ukaba utita ku mugore wawe. Mugore nkurikiye, ukaba utita ku mugabo wawe. Ufite ikibazo, umugabo aragira aniverseri akayifeterwa n'abandi, umugore agira aniverseri akayifeterwa n'abandi, umwenda mwiza uraboneka ntumenye n'umugore wawe yawubona. Turasabwa kwitanaho. Hari uwambwiye mu bihe byashize ngo kubera icyo nkunda gupostinga ngo madamu wiwanjye. Yego, ni ukumwitaho. Status yanjye, profile yanjye igomba kuba iriho we, niwe anyitaho nanjye ngomba kumwitaho. Ariko umuntu umenya ngo nambaye neza, umuntu umenya ngo nariye, umuntu umenya ngo ngize imyaka ingahe, umuntu wambyariye abana, uwo muntu utamwitayeho wakita kuri nde? Wowe unkurikiye, wowe unyumva, ndagira ngo utangarize ko urukundo ruravomererwa, rugira ibirungo. Niba abantu kugira ngo barye neza bisaba itomati, bigasaba umunyu, bigasaba n'agashya n'agasenda kanyirangarama. Kubera iki? Wumva ko urukundo rw'urugo rwawe ko ruzapfa kuza gutyo gusa rukabaho. Urasabwa kwita k'uwo ashakanye. Puwe ya kane, icya kane tugenda twihuta, ni ukubabarirana mu birungo,
mu bifasha urugo rw'abashakanye babiri habamo ikintu cyitwa kubabarirana. Ikinyarwanda hari amagambo gikoresha ngo ntazibana zidakomanya amahembe. Aya mahembe nanone mu rugo rw'abashakanye ntiyarakwiye pe, ntiyarakwiye. Imana izaninda amahembe iwanjye, aya ngaya ngo ntazibana zidakomanya amahembe, ntayo nkeneye. Ariko ndagira ngo utangarize ko niba binabayeho nk'umugabo nk'umugore, iki kintu cyitwa kubabarirana ni kimwe gusaba imbabazi, ni ikindi. Urugo rushingiye, urukundo rushingiye ku iki kintu cyitwa mbabarira. Kenshi abagabo twebwe usanga iri jambo ryitwa mbabarira kurivuga riratugora. Kenshi abanditsi b'ibitabo bivuga iby'imiryango bavuga ko umugabo watura ijambo mbabarira aribwira umugore ararihindura akaryoroshya akaryita ngo tubyihorere tubireke. Iyo umugabo yatsinzwe iyo abonye yageze ahantu urugamba rwamukomereye aho kubwira uwo bashakanye ngo mbabarira aravuga ngo tubireke ngo tubyihorere ngo urumva nyine ngo byarabaye ngo byararangiye. Oya, atura vuga ngo mbabarira. Kuko Matayo 5:7 yaravuze ngo hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa. Ubu dufite abantu babana mu rugo bahemukiranye banga kubabarirana kandi barabana kandi ngo n'abakristo kandi ngo bazajya mu ijuru. Niba udafite umutima w'imbabazi ntabwo uzajya mu ijuru. Uru rugo rugira ikintu cyitwa kubabarirana. Hari uwo bambwiye yajyaga yandika amakosa y'uwo babana umwaka washira akaza akamwereka ati uyu mwaka mu kambere wakosheje iki, mu wa kabiri ukose iki ngiki, amezi yose akamuha urutonde rw'ibyo yagiye akosa. Urabika amakosa y'umwaka, hari isoko uzayajyanamo? Nyabugogo nirirema uzajyana amakosa y'umugore wawe i Dubai nibasho nibajya kurangura, hari uzakurangurira amakosa y'umugabo wawe? Birakwiye ko muba abanyembabazi mu buzima bwanyu. Kamere yacu kenshi izamuka vuba, turakazwa n'ubusa. Telefone yawe ko yari yavuyeho ko nagushatse nkakubura, ese uburi mu biki? Mon cher, ndabinginze bene data, imyaka yacu ntingana mu rushako, ariko buri wese mu rwe ruhande agomba kumenya ko kamera irakosa kandi ikeneye kubabarira no kubabarirwa. Iyo ni po ya kane. Ndagira ngo ngane kuri po ya nyuma ya gatanu, ariyo turaza no gusorezaho, tuzagaruka ku bindi bice bine bisigaye. Poe ya gatanu mu bintu bitanu bivomera urukundo ni poe yitwa guhana impano, kado, gifti, impano, guhana impano. Niba ufite umugore ukaba ufite umugabo mukaba mumaze imyaka 15 utari wahereza umuntu mubana akagifti impano, urukundo rwanyu rurabura ikirungo. Ariko uzi ko hari abantu baherutse impano bahawe muri dote ugasanga umugabo aherutse impano umugore yamuhaye muri dote, ugasanga umugore aherutse impano umugabo yamuhaye muri dote. Kuki uwo mubana utamushakira ka gifti? Tugira iminsi mikuru mu mwaka, tugira Noheli, tugira ubunani, tugira Pasika, tugira Pentecote, tugira umunsi w'intwari, tugira ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Wabuze umunsi n'umwe washaka ikirungo cyitwa impano ukagihereza uwo mwashakanye? Gifti, impano iraryoha. Kubera icyuba mu buzima budatanga impano, kandi kwiriguzana amatiko ku bantu ngo ntibame impano wowe uzihereza andi niba utayiha uwo mwashakanye. Kandi rimwe na rimwe ahandaza kuhagaruka, dufite abantu bagwa mu makosa yo guhereza impano abantu batari ngombwa. Kambyiternyo, niba ushobora guhereza umuntu impano mwiganye muri kaminuza ukaba utahereza impano umuntu wakubyariye abana, ufite ikibazo. Ibintu bigomba gukosoka, bigomba guhinduka rwose. Ndagira ngo mbashishikarize ko mu myaka yanjye mikeya mfite y'urushako 10 gusa narinje kubabwira ko mu bintu byubaka urukundo harimo guhana iki impano. Kenshi niyo nagize ibirori njyewe, njye sindi wowe, nawe nturi njye, ariko mwanditse yaravuze ngo umurimbyi yaravuze ngo kubana kwabo kwiza barahugurana. Bagabo bene data, tujye duhugurana. Ni gute ushobora kubana n'umugore? Ariko Mana, ndashimira Imana, Mana tugiriye neza, twabaye mu buzima tudahabwa, ariko twikurira mu ibyo bikomere byo kudahabwa ngo tunanirwe no gutanga. Niba warimwe igihe kirageze wikera imbuto nk'izo werewe wowe erizawe nkawe ubwawe. Ndabinginze bagabo bene data, mutegurire abagore banyu gifti impano. Bagore, mutegurire abagabo banyu gifti impano. Kandi gifti bisaba iki? Ni utuntu simple, ni utuntu tworoshye. Ubuse koko wa mugore we waba uri igihumbi
igihumbi n'ikigura amasogisi, igihumbi n'ikigura isengeri, igihumbi n'ikigura ugura n'agapfukamunwa ufunge muri ambaraje kado mu gihe tutari twacika ko Imana yatubwiye ko natwe izatudukura ku munwa. Ariko ugire gift, ugire impano, uhereza umufasha wawe, uhereza umutware wawe, uhereza uwo mwashakanye, ariko biba mu buzima udashaka ibirungo by'urukundo rw'uwo mwashakanye. Ndarimbazaniye topic iyi point hoya ya mbere ibanza mw'iki kiganiro tuzagenda dukora mu bice bitanu bitandukanye, mu bintu bitanu bivomerera urukundo rw'abashakanye. Twavuze ibiganiro, tuvuga kumvana, tuvuga twavuze hejuru ibiganiro, tuvuga imirimo, kwitanaho, kubabarirana, dusojereje guhana gift, guhana impano. Ariko buriya sibyo kandi byo twirengagiza na Bibiliya ubwayo itubwira ko impano ya mbere twayihawe n'Imana. Imana yaradukunze irangije ngo iduhereze umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Biteye ubwoba ko Imana yaratanze Yesu, ariko wowe ukaba utatanga na fanta, ukaba utatanga n'ikiro cy'isukari, ukaba utatanga n'ingofero, ukaba utatanga n'igitenge, ukaba utatanga na telefone. Impano gift kuwo mwashakanye. Ariko nyiraho ngaho n'ukunda mu buzima busanzwe nabo mujye mubahereza impano. Ndagira ngo dufate umwanya dusenge. Yosuwa yavuze ngo iki? Yavuze ngo njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Babyeyi munkurikiye, murimo murabyara, abana banyu muri kubyara, ndagira ngo mbatangarize ko ibyo babonana nibyo bazakurana. Nta gihe umwana azabona ababyeyi be bahana impano ngo ibyo bintu bimuvemo, arabibika kavuga ngo nanjye ubwanjye nishaka ninkura nabonye papa ahereza mama impano, nabonye mama ahereza papa impano. Ariko mu gihe atabibona ntutegereze ko uwo mwana azavamo umuntu uzamenya kuvomera urukundo rw'uwazashakana nawe. Mwakoze rero kudukurikira, mwakoze kubana natwe. Narimbazana iki kiganiro kuko Satani yibasiye ingo, Satani yibasiye ingo. Bagore barimo barajya gushaka inama n'ibirungo hanze y'ingo zabo. Kubera iki? Mu rugo iwabo barabibuze. Abagabo barimo barajya gushaka ibirungo hanze kubera abagore babo barabibimye. Ariko mugore unkurikiye, mugabo unkurikiye, niba utita ku uwo mwashakanye utekereza ute ko hari ndi uzamwitaho? Ni ikibazo gikomeye. Kandi ugasanga mu rusengero amakorasi ibisirimba, sinakubeshya, niba utasirimbira umugabo wawe, ukaba utaririmbira umugabo wawe, ukaba utasengera umugabo wawe, ukaba utamuterera haleluya, ukaza kuziterera mu rusengero no kuri kamera, warananiwe. Izi kamera tuzi imbere zitureba nazo ni ibitangaza ubwazo. Saba umuntu aza kwikarakasaho urugo rwarakunaniye, kamera ntizagushobora. Ntago bikunda, ntago byemera. Urugo rwarakunaniye, pasiteri ntizagushobora. Ntago bikunda, korari yarakunaniye. Urugo ndagira ngo utangarize ko utari washobora urugo. Ntushoboye kuririmba, ntushoboye kubwiriza, ntushoboye guhanura, ntushoboye gushumba. Banza umenye ngo iwanjye ibirungo by'urugo birahari. Mbere yuko ushaka ibirungo by'ijambo ry'Imana, banza ushaka ibirungo by'umugore wawe, banza ushaka ibirungo by'umugabo wawe, banza ushaka ibirungo by'abana bawe, banza ushaka ibirungo kugira ngo urugo rwawe rubanze rwubakike. Amahame akamukumve, amahame y'icyubahiro n'umurimo w'Imana ashingiye ku bintu bitatu. Ihame rya mbere ni ukubaha Imana. Icyo cyo ni ndakumirwa, ni ndasubirwamo. Ugomba kumenya ko Imana iza ku mwanya wa mbere. Kabiri ni umuryango. Iyo havuyeho Imana hagomba guhita hakurikiraho umuryango. Wowe Imana yagiriye neza ikaguha umuryango, banza Imana, umuryango ukurikireho. Gatatu ni itorero. Itorero riza ku mwanya wa gatatu kubera ko ntago itorero riza mbere y'urugo. Oya, urugo Imana yaguhaye uzarubazwa, urarwikoreye mbere yo kujya kuri kamera. Banza ujye mu rugo mbere yo kujya Dubai, banza ujye mu rugo mbere ibyo ukora byose, banza urugo. Mugore unkurikiye, mugabo unkurikiye, wijya kuririmba umugore atabishaka, wijya kubwiriza umugabo atabishaka, banza umenye ngo urugo rwanjye ibirungo byarwo nabitanze, ubone kujya gutanga ibindi. Tuzakomeza muri pati tu gice cya kabiri ubutaha. Ndiza ndashidikanya ko Imana izadufasha bikagenda neza. Ariko wowe n'inzu yawe mukorera nde?
we n'umugore wawe mukorera nde, we n'abana bawe mukorera nde, we n'abuzukuru bawe mukorera nde, we n'abuzukuruza bawe mukorera nde, we n'imodoka yawe mukorera nde, wowe n'amafaranga yawe mukorera nde, we na diplome yawe mukorera nde. Yosuwa aravuga ngo ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Reka rero dusenge dushimira Imana ibi birungo ndabibahaye, murangure mukore uko mushoboye mubishakishe, Imana irabitanga, urugo rwawe rukaba rwaba ruzima. Mana turagushimye, izina ryawe ryubahwe, tugize umugisha wo kumenya icyo dushaka wo kugira ngo ingo zacu zibeho, tugize umugisha wo kumenya ko hari ibirungo, hari ibirungo by'urugo, hari ibirungo ku mugore, hari ibirungo ku mugabo, hari ibirungo ku bana, hari ibirungo muri famiye, kugira ngo urugo rumare imyaka 20, rumare imyaka 30, rumare imyaka 50, rumare imyaka 100. Tubonye ko hakenewemo ibiganiro, hakenewemo imbabazi, hakenewemo gukora, hakenewemo impano. Ibintu nibitaboneka urugo ntago ruzabaho, ariko nibiboneka hamwe nawe bizagenda neza. Urakoze Kristo kumvishe gusenga kandi kwetegwe kutugirira neza mu izina rya Yesu. Amen. Shalom, shalom. Yesu abahe umugisha.